umuruhu ufite Imana izawugukuramo. Nkubwire ngo iyo umuntu ajya kwiyahura abanza ibintu bibiri. Icya mbere ukagabana umugisha. Ibibazo nibyo bituma tugira imbaraga, intambara nizo zituma tuzamurwa mu gakiza, intambara nizo zituma twegerana n'Imana. Amakuba hari aho yagiye twiyerekera, yatwiyerekeye mu makuba, yatwiyerekeye mu bigeragezo, yagiye twiyerekera muri cya gihe cyari kigoye, intambara ari nyinshi, Imana yaratwiyeretse. Vuga ngo amina. Mwumvaga naraguye, nicyo gihe nabyutse ngo bamusesheje ingano, noneho ariko aragenda Imana arayisenga ngo nubwo wansubiza imbaraga z'umunsi umwe basi nk'ifi. Canaan TV, ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana. Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana ishobora byose, umuhanga, Imana itareba nk'abantu. Icyakora Imana ireba nk'uko yagambiriye, kuko uburya yaduhaye amaso yo irareba. Bivuga ngo rero turayishimiye cyane kubw'urukundo rwa n'imbaraga zayo, ubuntu bwayo n'uburinzi bwayo. Kuba turiho ni ukubera uburinzi, turiho kubera uburinzi. Nta muntu uriho kuko afite ubutunzi cyangwa se amafaranga menshi, kuko ibyo byose byitera amababa bikaguruka. Ariko Uwiteka yatugire neza, nashimwe. Turamushimiye rero uyu munsi. Abakunzi ba Canaan TV turabasuje mu izina rya Yesu, tuvuga ngo amahoro y'Imana abane namwe, imigisha y'Imana iva ku Mana ibane namwe. Kuko twagiye tubona ibitangaza byinshi by'Imana, ndetse twumva byinshi iby'Imana yakoze, tugenda tunabibonesha amaso, kuko abo yagiriye neza babasha kwishima kandi bakishima uko bikwiriye. Bivuga ngo rero uyu munsi ndagarutse, ni Karosi umukozi w'Imana, nje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri iki gihe kitoroshye turi muri guma mu rugo, cyangwa se ahandi ho kuba mu miryango. Birasaba iki rero? Biradusaba kuba maso kugira ngo tutaza kwibwa, kuko gusenga ni inyungu ku muntu wese usenga, asengana umwete. Hariho gusenga, hariho no gusengana umwete. Bivuga ngo rero iyo usengana umwete akenshi ni uko ukura igisubizo mu masengesho, cyangwa se ugasengera abantu bagasubizwa. Hari indirimbo nigeze guhimba nahimbye ivuga ngo dore urasenga abandi bagasubizwa, maze wasaba abandi bagahabwa. Ngo ariko mwene data akomeza wihangane, n'isaha yawe itaragera. Bivuze iki rero? Nawe ushobora kuba warabanye n'Imana igihe kirekire, ariko shitani akaba arimo arwanya ubuzima n'ubugingo bwawe kugira ngo abashe kugushikira. Ariko turizera Imana ko uyu munsi laboni ngando si ebraya hari ibigomba guhinduka, kubera yuko burya nta kintu na kimwe kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. Icyakora kishobora guceceka bitewe nuko wenda ishaka, kuko yo ntihatwa. Haleluya. Abanyumva ntabwo ihatwa, cyangwa se wowe unyumva ntabwo Imana ihatwa icyo gukora, ahubwo iraza ikirebera. Iyo yaje kureba rero ntabwo isaba abantu ingabo zatase, oya. Cyakora umunsi umwe yohereza intasi kugira ngo bagende batate, ariko si uko bari bagiye gutata yuko itabibonye, ahubwo nuko byarigiye kugira ngo igaragaze ubushake n'ubumana bwayo. Vuze iki rero? Abantu basenze cyangwa se babanye n'Imana kenshi bajya bagira amahirwe yo kuvugana nayo. Ivugana n'Imana rero nta kindi kibaho keretse kugira ubuntu no guhora uhumurizwa iteka. Ndagusabira nanakwifuriza kuvugana n'Imana mu izina rya Yesu. Nkwibutsa no gukora subscribe, nkwibutsa gukora share ndetse na comment, kugira ngo tubashe kumenya icyo gukora muri iki gihe kigoye. Ntabwo byoroshye, muzajya mwihangana, ibiganiro byajyaga binyuraho ntabwo bizakomeza iteka. Cyakora dukomeza tuganira ijambo ry'Imana ndetse n'abandi bakozi b'Imana. Kubw'iki gihe turimo cya COVID, gusohoka mu ngo ntabwo byoroshye,
kandi ni byiza kubahiriza amategeko ya leta nuko bimeze. Imana ribaho umugisha mu izina rya Yesu. Ntabwo insengero nubwo zifunze ariko iminwa cyangwa se izacu ntabwo zifunze mu izina rya Yesu. Imitima yacu niyo sengero zikomeye, sengero z'Uwiteka. Bivuga ngo rero wowe ukorera, haleluya, Imana, hari inzira, hari aho Imana igukeneye, hari aho igushaka. Nta kindi ishaka, ishaka umutima wanjye n'uwawe kugira ngo iduhuze, iduhe mbega iguhe umutima w'inyama. Nurangiza ukibona uw'inyama, hari ibihe bihinduka, hararasi wirivaye, hari ubuzima buhinduka, hari ibigeragezo bivaho, hari ibyago bivaho, hari amakuba avaho. Hari indirimbo ivuga ngo nubwo waterwa n'amakuba akomeye ariko Uwiteka, haleluya, arashoboye, afite imbaraga. Icyitonderwa, iyo yaje gutabara ntawe umukoma mu nkokora. Iyo yaje gutabara akura urufatiro rw'ikuzimu muri wowe cyangwa se imbere yawe ugatambuka. Vuze iki rero? Twabonye Imana itabara. Je mvuga Imana nabonye, nyankunda kuvuga ngo ndayivuga narayibonye. Imana irinda abarozi cyangwa se irinda amarozi, bakaturoga ikaturogora, kudukubitisha inkuba ikazikuraho. Bivuga ngo aho ngaho niho twayiboneye. Imana ishimwe. Hari rero inzira ugomba kunyura kugira ngo iyi Imana ibane nawe. Ya mbere, kwizera. Kabiri, kuba amaso. Gatatu, kubabarira. Kane, kugendana nayo uko ishaka. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abafite imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Vuga ngo abafite imitima iboneye ni bande? Ni abantu bemeye Imana, ni abantu bayisabye, ni abantu yumviye, ni abantu igenda isubiza. Rangotiye brisasi yevo alaidetaye. Hari abantu bezimini Imana yarebye, imaze kubareba niba kufitemo inyungu, ariyo mpamvu niyo baca mu makuba akomeye. Bizera Imana yuko izabagira neza. Ibi bihe rero ni ibihe bisaba umuntu wari wese kuba maso. Tobele hena sawige, ugaba maso mu byo ukora, ukaba maso mu byo uvuga, ukaba maso mu bigeragezo, ukaba maso ndetse na nyuma y'urupfu hari ubundi buzima. Bivuze ngo rero iki gihe turimo ni iki ngiki bidusaba kuba maso. Reka dusome ijambo ry'Imana ubundi tuganire. Nta mpamvu yo kugira ngo duheranwe n'agahinda kandi Kristo yaratubambiwe. Icyakora cyashobora kwemera bitugeraho ariko akabyambura imbaraga kugira ngo bitakomeza kutwica cyangwa se kuduheza mu maboko ya wa mubi cyangwa se wa mugome Shetani. Imana nishimwe cyane. Amin. Reka rero twihuse tuganire ijambo ry'Imana, kuko buriya hari impamvu Imana iba yemeye yuko tuganira. Mu mpamvu Imana ebyiri ifite. Impamvu ya mbere ni uko Imana itatererana abayisenga. Impamvu ya kabiri ni uko Imana itatererana abantu bayo. Iya gatatu ni uko yamenye umuntu uwo ari we wese ku giti cye. Nta muntu wamenyanye n'Imana ari kumwe n'undi, ahubwo twese twagiye tumenyana n'Imana umuntu ari ku giti cye. Vuga ngo rero no gupfa ni ku giti cyawe. Nushaka kuba impanga waravukanye n'undi muntu, nujya gupfa uzapfa ku giti cyawe. Ntabwo uzapfana na mwene so, oya, ahubwo ku giti cyawe. Ninaza kutubaza imirimo, izi ni wiyere prasasi wirigra izatonema ndala before la disiegre, izayitubaza ku giti cyacu. Ntabwo Imana izabaza umuntu ibyo atakoze, ahubwo izamubaza ibyo yakoze cyangwa ibyo yamenye yari bukore ariko ntabikore. Vuze iki rero? Birasaba we nanjye kugira ngo tube maso, tunedawe erin swabri vode grai, tugendane nayo. Dusome ijambo ry'Imana. Hari hano mu gitabo cy'Abakorinto cya kabiri ku bice byaho ni mu bice 4 umurongo wa 8 tugiye kuganira ijambo rifite intego ivuga ngo nubwo ufite amakuba menshi Uwiteka Imana agukuye mu makuba. Nubwo nema la gosi fodre nasi, nubwo moni eglise, nubwo ubona hari amakuba yaguteye, ibibazo ari byinshi, intambara ari hatari, ariko hari ukuboko k'Uwiteka kuje gukuraho aya makuba. Dusome jambo rivuze ngo iki? Riravuze ngo
dufite amakuba impande zose. ahantu hace akarongo alami enivwa siri aravuze ngo dufite amakuba akomeye cyangwa se dufite amakuba impande zose. Riravuga ngo ariko ntidukuka imitima, ngo turashobewe ariko ntitwihebye. Aleluya. Desamwa isi evren 9 aravuze ngo iki, ngo turarenganywa ariko ntiduhanwa. Imana ishimwe ko itaduhana. Beirasi erode prefada wigenima. Ahangaha arakomeje avuga ngo iki, ngo dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Bivuze iki? Icya mbere dufite amalawi amakuba akomeye. Aya makuba nta muntu yasize. Muri korona nta muntu amakuba yasize. Utarishwe n'ibibazo yishwe n'intambara, utarishwe n'agahinda yishwe n'umubabaro, bitewe nuko wenda yabujyaga abona ibikoni tandomeni aniyatabresir akavuga ngo nzabaho, ariko abona ibihe yizeraga ko bizabamo amahoro, abona bo bijemo amakuba. Ariyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuze ngo iki, Paulo yavuze ngo dufite amakuba akomeye, ngo dufite amakuba impande zose. Vuga ngo turajya ibumoso tukahasanga amakuba, twajya iburyo tukahasanga amakuba. La baria diwaisia. Ariko Imana ishimwe, ijambo ryavuze ngo ariko ntidutsini wahire ntidukubitwa, cyangwa se ngo ntidukuka imitima. Vuze ngo dukutse imitima aya makuba yaturangiza, twapfa twashira byarangira, makuba yatwica. Vuga ngo amina unkurikiye. Iyaba Imana itari mu ruhande rwacu tuba twarapfuye twarashize. Vuga ngo dufite amakuba impande zose, dufite ibibazo impande zose, dufite intambara impande zose, dufite abaturwanya impande zose, impande zacu ziragoswe. Ariko Imana ishimwe, nubwo dufite aya makuba akomeye, dufite Kristo waje kubambwa ku musaraba kugira ngo jye nawe la labie de rode Steven Labray aduha agakiza, aduha imbaraga, aduha amaboko, aduha mbega hari ingabo ziturwaniriye, ngo yenda ingabo nini yimira ibiturwanya, yimira ibiduhiga, yimira ingabo z'abazimu ziturwanya mu izina rya Yesu. Amakuba akomeye impande zose baraturwanya, ngo ariko ntidukubitwa hasi. Bivuze iki rero? Abantu badakubitwa hasi ni abantu bamaze kumenya ijambo ry'uko Uwiteka Imana ari mu ruhande rwabo. Iyaba Imana Uwiteka itari mu ruhande rwabo, abadayimoni baba baratwishe. Iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwacu, iyi korona iba yaraturangije mwene data, uba warapfuye, babyararangiye, imva yawe iba yarasibye. Hari abantu benshi bafata ari kubarusha ubwenge n'ubwiza, ahubwo Uwiteka Imana ajya turindira, kuko ngo dufite amakuba akomeye, ngo ariko ntidukubitwa hasi. Ngo cyangwa se ngo ntidukuka imitima. Yaba dukutse imitima twakwiyahura tukava mu isi, ariko abakorana n'Uwiteka bo bazahora babona imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Amin. Tugesanga avuga ngo turashobewe ariko nitwihebye. Bivuga ngo iki? Nubwo tubona ibyo byose, yewe mwene da, ubona ibyo byose ugahita ubona urihebye ukiheba, ngo ariko ntidukubitwa, cyangwa se ngo ariko ngo ntitushobewe, ngo turashobewe, ngo ariko ngo ntitwihebye. Bivuze iki? Hariho gushoberwa ariko ntiwihebe. Bivuniye nawe yetaige ndaguhanurira mu izina rya Yesu. Mbega nushoberwa ntiwihebe, kubera yuko kwiheba gutuma Imana igusiga kandi yaragusize. Ngo biba bigusaba kwizera, ntuve mu kwizera, ahubwo ugahora usenga Imana, cyangwa se utanasenga, kuko abantu bose ntabwo babaho kuba basenze. Ukizera Imana kuko umuruhu ufite Imana izawugukuramo. Nkubwire ngo iyo umuntu ajya kwiyahura abanza ibintu bibiri. Icya mbere yumva ko nta muntu umukunda, icya kabiri ahita yumva yuko nta kintu cyiza gishobora kuzamubaho, yarangiza agafata umwanzuro akavuga ngo iyi Mana
n'ubundi nayo yarantaye agahita agenda akimanuka cyangwa akihubura. Mubwire ngo rero we have wikwiheba, niwiheba Yesu arakurekura kandi akunda. Aravuga ngo yemwe abafite imitima iboneye, akunda abafite imitima iboneye, abaho nibo bazabona Imana. Ndetse abo bahura n'ibibazo, aba bahanwa mu bibazo, abahanwa mu bigeragezo, nibo bazagabana imigisha imbere y'Imana. La labide kota siri mandalawi, aba bazagabana imigisha. Imana irashaka kuyegera ukagabana umugisha. Ibibazo nibyo bituma tugira imbaraga, intambara nizo zituma tuzamurwa mu gakiza, intambara nizo zituma twegerana n'Imana, amakuba niyo atuma tubana n'Imana. Amandara kitazabeva, Imana ikadusoreza amasezerano, nizasohoza yo utanyuzemo, izabanza kugerageze, nugera ku gihe kigeragezwa kirangiye aribwo izagutabara. Imana nikoresha abasivile, ahubwo itoza abasirikare, aribo bazarwana urugamba mu gihe gikomeye. Bende andawe tasavidada. Niyo mpamvu iri jambo 9 havuze ngo turarenganywa ariko ntiduhanwa. Bivuze iki? Akarengane kariho, ushobora kurenganwa na bene so, ushobora kurenganwa n'imiryango, ariko ntabwo dutsindwa. Bivuga ngo iki? Ngo niduhanwa. Imana ntabwo iduhana mu kurenganwa, Imana ntabwo ikurenganya, ahubwo yanga abarenganya bagenzi babo. Ariyo mpamvu Imana igusaba kugira ngo ube maso uhorane nayo. Benina kuta devele besangone, birasaba yuko je nawe tuba maso. Benawe de sakota rabifaladoneda, birashina ngo Stifa, biragusaba kugira ngo ulinayi edagoti stadabrai, uyisabe kuko yaravuze ngo muze mwenyine twererane, imusangano hatari abantu. Biti rero nuyisangano hatari abantu ni igihe warenganijwe, ukegera Imana ukayisaba. We kuyisaba uko ushaka, ahubwo uyibwira ikora uko ishaka. Ainimamba tuwe sabre savoir de la. Yewe nshuti yanjye mwene data, ni igihe kigoye cyo gusenga kuko nabyo ntibyemewe. Ntabwo byemewe. No kwiyiba, no gusenga twiyibye. Inyamara iki gihe Imana yarabivugaga kandi ari igihe kizagera abantu bihebe, baburaho gusengera, isengero zifungwe. Aha abantu bazifuza gusubira n'ubundi nyuma, ariko bidakunda. Mwene data nkubwire ngo ngwiki, emerera Imana mu gusenga kwawe niba ubibashije. Niba kandi utanabibashije wizere, zera Imana, wizere Imana wasenze cyagihe. Abantu bakwica ariko Imana ntikwice, ariyo mpamvu bakurenganya ikakurenganura. Iri jambo ryavuze ngo turarenganwa ariko ntiduhanwa. Bivuga ngo Imana kuba itaraguhanye si uko utari umunyabyaha, wabaye we, ariko Imana ikunda umunyabyaha wihana. Yakunze Dawidi kubera impamvu ebyiri. Iya mbere, Dawidi yari umuntu sirikare ukunda Imana. Icya kabiri, yari umuntu urengana cyangwa se ujya urenganwa na Sawuli ntamurakarire, agahora mwishimiye, agahora muhunga, ariko agakunda abana. Bivuze iki rero? Aka karengane niko katumye isi isubira inyuma. Kuko akarengane ntabwo umuntu arenganwa na mugenzi we gusa, hari n'ibibazo bikurenganya. Ariyo mpamvu kubitwa hasi ngo ariko ntiduhanwa. Bwa ngo Imana ntiduhana, yaba yaraduhanye tuba twarapfuye, yaba yaraduhanye tuba byararangiye. Mwene data avuga ngo amina. Lamini wayisika da blesi davwari dagen tandoma ingete fwa. Aleluya. Imana ntabwo yaduhanye, Imana ntiyadutaye, Imana ntiyadusize, yabanye natwe mu bikomeye, yigaragaje mu makuba yacu. Imana yaduhaye imbaraga, Imana yadandokinda ngo sagredo pisa mwari fasiliada, yani yetawesha da brezimenia dekonda ngo saibi yaradeshaidero bre. Yaratwiyeretse, haraho yagitwiyerekera, yatwiyerekeye mu makuba, yatwiyerekeye mu bigeragezo, yagitwiyerekera muri cyagihe cyari kigoye, intambara ari nyinshi. Imana yaratwiyeretse, vuga ngo amina. Manga laide roside labai gotida sansoma. Imana yarakwiyeretse, je karose uko naba ndi kose sinzayirenganya, nta nubwo nzigera mvuga ngo yarantaye. Imana yarantoraguye, yankuye ahari habi, ahariho sinzabura kubaho. Ndagira ngo ngutangarize itangazo yuko Uwiteka Imana wamusiga, ariko we ntabwo agusiga, ahubwo ahora kwinginga kugira ngo mwana wanjye ngwino unyegere, ngwino unyegere, ngwino ubane nanjye. Dabo eta la sigre. Reka dukomeze. Avuze ngo iki? Byavuze ngo dukubitwa hasi ariko
ntidutsindwa. Bushandara fida rice isha usibi edrai, ushobora kuba waraguye warasubiye inyuma ngo dukubitwa hasi, ariko ntabwo dutsindwa. Bivuze ngo nubwo dayimoni yakwibwira ko dukubise hasi, ariko hari imbaraga z'Imana zitubyutsa. Avuga ngo amina. Imbaraga z'Imana zihora zitubyutsa. Ushobora kugwa mu gitondo nimugoroba ukabyuka. Ushobora kuba mu bibazo ariko Imana mu gitondo ikabigukuramo. Ushobora kurara wihebye Imana ikagukura muri izo ntambara. Bivuga ngo ukubitwa hasi n'ibikugerageza, ariko Imana ikakurwanirira. Imana ishimwe cyane. Ntabwo dusingo nenda rakuta da blessance. Ntabwo ngusaba kugira ngo ukomeze uheranwe n'agahinda, ahubwo ndagusaba kugira ngo ukomeze wakuke imara idai waridasiri for the gra waguke imbere y'Imana. Ngo dukubitwa hasi ngo ariko ntidutsindwa rwose. Bivuga ngo iyo dukubiswe hasi hari ibiturwanya bikashaka kudukubita hasi, ariko ukuboko k'Uwiteka kukahita kuza kukatuzamura. Aleluya. Kukadufata kukaduhagurutsa. Imana ishimwe igiduhagurutsa, kongera ikatwambika imbaraga. Yabwiye Samusoni igihe yari yarafashwe kwa mubanzi be mu Bafilisitiya, namuga ngo ngiye kongera kukumereza umusatsi. Amaze kumera umusatsi, Abafilisitiya bibwira ko akiri wa wundi. Imana ishimwe ko itaduheza hahandi. Birangije ngo ihita imufata, ngo bagenda bagiye kumukiniraho. Arangije aravuga ati iyo mu ijuru ntimwabimenye, igihe mwumvaga naraguye nicyo gihe nabyutse. Ngo bamusesheje ingano, noneho ariko aragenda Imana arayisenga. Ngo nubwo wansubiza imbaraga z'umunsi umwe basi nkipfira. Bamujyana kwinezeza bashima bavuga ngo twaramufashe Samusoni, mwe waturwanyaga akadutsinda. Ariko icyo gihe Samusoni bamushyira hagati. Delila aramwegera. Delila amenya yuko yamugushije, ahita agenda amwegereza inkingi. Ngo akimara kumwegereza inkingi, Samusoni imbaraga z'Uwiteka zongera kumuzaho. Bivuga ngo turarwanwa ariko ntidutsindwa. Ntabwo dutsindwa kuko dayimoni aratsindwa, ariko Imana yacu ntitsindwa. Ngo Samusoni ahita afata inkingi arazihirika. Abafilisitiya uduhumbi n'uduhumbagiza barapfa. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndagutangariza itangazo ry'uko Uwiteka Imana nawe aje gutsinda ibyagutsindaga, aje kurwanya ibyakurwanyaga, aje gukura amaboko y'abaguhigaga. Imana nihimbazwe. Reka dusenge. La monita la gesta dabda. Reka dusenge. Nena kuzana ubuhanuzi buvuga ngo Uwiteka Imana araje nubwo akarengane kakuriho, rwibaza ari byinshi. Anami nawe tada sanso mini adra wave wikumva amajwi y'abazima kubwira ngo wavuye mu byiza, wave wikumva amajwi akubwira ngo uzapfa. Oya, ntabwo uzapfa, ubwo ukuboko k'Uwiteka ntabwo kwaheze, ntabwo kutwi k'Uwiteka kwapfuye ngo kunanirwe kukumva. Ni igihe gikomeye kigoye tugomba kubamo, kandi Uwiteka Imana ashimwe kuko yatugiriye neza. Reka dusenge Imana ishobora byose. Damoni yake yari yaside lance. Igihe niki kugira ngo dusenge tuve mu bida tunganye, twe kumva impuha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo hazabaho impuha z'intambara, hazabaho urusaku rwinshi, hazabaho ibishyitsi ndetse n'ibindi. Ngo igihe ukwezi kuzahinduka amaraso. Ndagira ngo nkubwire ngo nicyo gihe turimo, ni igihe kigoye, ni igihe abera barimo basaba Imana ngo nibacyuri bakure mu isi. Bivuga ngo rero iki gihe tugezemo ni igihe cyo gusaba Imana kugira ngo ibane natwe, idufashe mu bikomeye. Imana ihimbazwe. Reka muri iki gice cya mbere dusenga Imana tuyisabe. Mu kanya turagaruka kuko hari icyo Imana yatuvuzeho mbere yuko abadayimoni bavuga mu izina rya Yesu. Uracyari ya Mana ivuga bikaba, abera baragukunda, ariyo mpamvu bahora bavuga ngo Mwami Uwiteka uzaza nawe godita sabra, uzaza ryari aya makubu yamareho. Bivuga ngo aya makuba ni nakota rabastasiria anangoa ikabonia atwaye benshi. Aya makuba atumye abarokore twongera kuvaza ngo ese Mana urihe. Aya makuba atumye ibyago byongera kwegera twese. Ariko Mwami tugusabye kugira ngo uganiwa nawe ritaso Ibrahim Maria wekeda labonia umanukire mu mitima. Uwari wese umvira ijambo, umurokoresha ubuntu bwawe, umurokoresha ubugwaneza bwawe, umurokoresha ingabo zawe. Uri Imana ikomeye. Ndagushimiye bikore byose mu izina rya Yesu Kristo. Amin. Amin. Amin.